umukino rero ugiye guza ikipe ya Gasogi United ndetse n'ikipe ya Rayon Sports umukino wo kwishyura umukino banza Gasogi kabari yatsinze Rayon Sports itsinye mu rugo cyangwa se Rayon Sports yakiriye uno mukino ndi kumwe na Olivier Uwimana Olivier meze neza cyane mugarago weekend ikomeje kuba nziza weekend ni uburyohe ni umukino wo kubundana eh ni umukino wo gucimaka ni umukino wo gucimaka amagambo amazi cyumwe ari menshi bamwe bati turabatsinda abandi bati tuheruka kubatsinda abandi bati turaza guca gasuzuguro navuga ko komande zombi havuzwe byinshi ariko ni umukino ugomba kwerekana amakipe yombi ninde ukeneye igikombe kurusha undi kuko utsinda undi araba ari kwishyira mu mwanya mwiza wo gukomeza kwirukanka akabamo Hakizimana Benoit akaba ari umusifuzi wa kane muri rusange amakipe rero afata amafoto y'urwo
akaba urangije ari ibitego bibiri bya Rayon Sports kuri kimwe cya Gasogi United ibitego bya Leandre Williamson Baonana ibitego bibiri kuri kimwe ibitego bya Rayon Sports president wa Rayon Sports aria n'abafana b'ikipe ya Rayon Sports bose bakaba bishimye bashimishijwe n'aya manota nyuma y'ibyo ari byavuzwe byose ariko Celeste araza kugarukaho cyane iminota 90 yarangiye abakinnyi ba Gasogi United yari yasashe ariko ngira ati mumeze mute bimeze bite abafana b'ikipe ya Rayon Sports abakinnyi b'ikipe ya Gasogi United bose ariya president Jean Fidèle yamaze kwinjira mu kibuga akaba agiye gushimira abasore be bamuhesheje amanota 3 ariko ariya abasore ariya ba Rayon Sports ndetse na Jean Fidèle amanuka mu bafana ajya gushimira abafana aya ni amanota yo kwiyunga n'abafana aya ni amanota aryoshye cyane ku bakunzi ba Rayon Sports bigaragaje ko Rayon Sports ishaka igikombe bigaragaje ko Rayon Sports Jean Fidèle ari kwiyunga n'abafana nyuma yo kunganya na Kiyovu Sports agatsinda APR akaba atsinze Gasogi United biragaragara ko Jean Fidèle imyaka 4 ashobora kuzabona n'indi myaka ariko arashaka igikombe byanga bikunda Esomba Miliyonana ibitego bibiri bugingo akimi igitego kimwe cya Gasogi United nibyo birangije umukino w'uyu munsi akaba rero ari bikaba ari Rayon Sports iraya ku mwanya wa mbere by'agateganyo n'amanota 39 Rayon Sports iraya ku mwanya wa mbere by'agateganyo n'amanota 39 mu kanya turaza kumva